Yes, cyumwe cyiza shuti bakunze Mars TV nizere ko mwese mwaramutse amahoro nizere ko bagiye gusenga mwagize amasengesho meza. Reka rero mbifuriza gukomeza ku buryoherwa na weekend aho muri hose haba mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda, abadukuye muri Afrika, mu Buraya, Aziya ndetse na Amerika muri rusange na Australia, mwese nizere ko muhawe ikaze. Ndi kumwe na musemakwe rero kwa makuru yacu ku 2024 kwezi kwa 11 atuje nyine mu makuru mashasha aramutse marasazo bwa Kongo. Musemakwe waramutse neza? Naramutse neza bwana Marise, mwaramutse mute? Natwe tumeze neza, ariko tujye twibukana kubwira abantu ngo bakore subscribe. Guhe subscribe irakina, ugomba kora subscribe cyane. Abantu muri Kongo ugezeho babwira ngo ajye gukora subscribe na join. Cyane rwose. Ugezeho babwira ngo bakore subscribe na join. Ndabibabwira no ndabibabwira kabisa. Ngaye nguko rero amakuru y'uno munsi ni menshi cyane, sinzi ngo turahera hehe, ariko reka duhere duhere kw'ino nkuru muri Goma. Ibintu byacitse Masisi, mirwano hafi ya Rubaya. Ndaje mubwire ko Felix Tshisekedi ari mu gahinda gakomeye cyane. Rero umusirikare wa Garde Republicaine arasha abantu babiri b'abaturage bahita bapfa. Rero ahangaha ari muri Goma, ituri naho byagiye bihinduka bibindi. Rero niyo mpamvu nyine aya makuru nshaka kugira ngo tuyatangire hano muri Masisi. Masisi, imirwano hafi ya Rubaya wazo ndetse na FDC bagabye igitero kuri pozo za M23 mu karere ka Kibabi Karonge, ni murometero 8 gusuvuye muri santire ya Rubaya. FDC rero n'abarundi ndetse na FDL na wazalendo bose barashaka kwigarura Rubaya mu gihe M23 ikomeje kugenzura pozo zayo zose neza, ikomeje kugenzura ibice byose yafashe bikikije Rubaya. Bityo aba FDC bakomeje gushoberwa kuko babuza aho kumenera ngo barebe ko basubira muri Rubaya. Iyi nkuru yo muri Masisi aricyo wabuyizeho? Icyo naba nyiziho ubu ngubu ahangaha mu nkengero za Rubaya, urebye mu bice byose byegereye Rubaya, uhereye nyine ahangaho za Kibabi, uhereye na za Rukopfukaniro na za Ndasanguteme n'ahandi nyine, kubona tumaze iminsi tubabwiye uburyo n'ubundi FRDC iri gukomeza kwiyoruganiza ngo irebe uburyo yatsinze 23 muri ibi bice, barazanye n'abarundi benshi cyane ngo barebe uburyo baba batsinze 23. Rero bagize gutya noneho bari bamaze iminsi babikora ari ubushuturanyi, akenshi barasana baje kwiba inka. Noneho urabona ko noneho batangiye ibikorwa byo kugira ngo barebe ko bahangana na M23 ngo barebe uburyo ki bayisatira muri biriya bice. Ariko n'ubundi M23 yakomeje kubabera ibamba cyane cyane, ku buryo urikubona hari ako hari zidafu cyane ku rwego rwo hejuru. Nunde M23 yakomeje kubakubita inshuro ibakubita ibamanura iberekeza muri ziriya nzira zimanuka zijya Gatoyi. Harimo abarundi benshi, FDLR nyinshi. Ubwo none baje rwose bipambye uti kama mbaya tugomba gukora ibishoboka byose tukareba ko twagera muri uyu mujyi wa Rubaya. Nubwo ariko ubona baba bavuga ati barahagera, ariko iyo ukurikije uburyo na ubwabo baba babibona bwanamarese, urabona ko nta mbaraga zihagije bafite, nubwo bamaze igihe byitwa ngo bakiyoruganiza. Ariko uri kubona ko M23 inari kubarusha imbaraga nyinshi, ko nta mahirwe na make ko bashobora kuba bagera hafi n'uyu mujyi wa Rubaya. Mu gihe mu mujyi wa Rubaya aho ibyo ngibyo bigenda bibera mu nkengero za Rubaya, ariko ukabona abaturage n'ubundi muri uyu mujyi wa Rubaya bo ubucuruzi burakomeje, akazi karakomeje nta kibazo. Ndetse ubundi Rubaya yo Rubaya yonyine muri santire ho nta kibazo gihari cy'umutekano muke, nta naho hirya mu nkengero za Rubaya naho muri Rubaya ntabwo twavuga ngo ushyire umutekano muke, wenda abaturage bo barakomeje akazi kabo bisanzwe. Ngaye nguko rero muri Sidekivu muri teritwari ya Karehe abantu 9 nibo bahitanywe n'inkangu mu karere ka Nyabibwe. Reka twumve uko byabyifashe. Ubwo abantu 9 rero bahitanywaga cyangwa se bagwaga mwino agisida y'inkangu. Inkangu rwose ngo yishe abantu 9 muri Sidekivu mu karere ka Karehe, muri teritwari ya Karehe ahazwi nka Nyabibwe.
ye bako na fandula bako na fandula bayapata batu bako na fandula ari gutaburura ngo angali nya fandula batu bayapatikana baba tabururamo njo manyumba imeenda mazu yasenyutse wakitibitio na masuka bari kutaburura ngo bari ko babo bado kupatikana bari ko babo na abantu yo teye bwo witeye na gahinda teye gahinda rwose kubona abantu 9 bose babaguye nyine mu inagisida nkingi y'inkango ni ibintu biba bitoroshye Jerko se nago byoroshye abaturage inkwango yabagwiriye urumva n'imizino aho yaguye kubaza hari muri abo bantu kibanda biravuga ko bashobora kuba ari abo mu miryango karenze itatu bari kubona uburyo rwose abasiri banze biteye agahinda so rero ko tugarutse ahangaha mu mujyi wa Goma baruzi ko uri akosamu tambaura minisitiri w'ubutabera hano mu mujyi wa Goma yagize gutya akaba agasura iriya prizo ya Munzenze agezemo bwaramarisha n'ibintu baje kubyumva burya sinzi wavuze uti ngo yaraze ngo konsamutama ngo yaraze ngo baravuze ngo n'umusaza arabipinga ariko ngo nibwo yabyemera yageze muri prizo rero byagenze gutya ubwo nibwo bageze gutya imfungwa barazegeranya arazegeranye ati rwose minisitiri w'ubutabera aje kureba imfungwa ziri muri iyo gereza geza mu Nzenze y'i Goma hano mu mujyi wa Goma ageze gutya noneho agira ijambo yabagezejeho ijambo yabagezejeho ni rimwe ni rya gisegeti akundi gisegeti akubwira abaturage rimwe bitandukanye n'ubundi akomeza avuga ngo u Rwanda ndabona nawe ahagaze muri gereza asubiramo ijambo uti ngo rwose ngo umwanzi dufite w'igihugu ngo ni Kagame ngo kandi ibintu bidahuye ngo kandi ngo dore ngo ubungubu ngo muri iyi gereza ngo buriya ngo wasanga ngo harimo bamwe bakorana na Kagame ngo ariko muba mugomba kubagaragaza tugahita tuba transfera tukabajyana muri prizo iriya za Kinshasa iyo bita hanging ubwo iyo ni prizo bajyanamo ibyihebe bibi bidafite no kurekurwa habe na gato ubwo aravuga uti rwose muno murimo muri nzira karengane ariko icya mbere kituraje inshinga kugira ngo mufungurwe muba mugomba no kugaragaza bamwe mu bagambanyi mu bantu bakorana no kwa Kagame cyane ko Kagame n'ubutegetsi bwe tugiye kubukuraho yaba na 23 ya Kagame turayikuraho turafata amasisi turafata na Rucuro turabakura mu bice byose bati rwose rero icyo nababwira ni uko abana muri gereza buriya barimo abo bakorana bya hafi na Leta y'u Rwanda na Kagame naye 23 muba mukwiye kubareba mukampereza lisite yabo abantu bakorana nawe abo ngabo tugahita tubapakira tukabajyana hangenga bakava ahangaha maze bwana Marisa iyi nama nayirebye uburyo yabwiraga aba izi mfungwa ngo ngize ubwoba ndavuga uti se buriye nk'abantu bacu bagiye bafungirwa muri aya magereza niba minisitiri w'ubutabera ari we ugize gutya akabazanye amacakubiri mu mfungwa bagize gutya amacakubiri barayabibye hanze bayabibye mu baturage ngo ati nimukwiye kuvugana n'abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda barashizemo ironda koko tribalisme ibyo babonye bitabahagije noneho bagize gutya bageze no muri gereza uti ngo na muno ngo barimo ngo kandi mukwiye kubatwereka ahubwo we yavuze ko bazababamba nibyo koko minisitiri w'ubucamanza mu gihugu cya Congo bwana Constantin Mutamba yavuze amagambo akomeye ku Rwanda no ku bayobozi b'u Rwanda ubwo yavuganaga n'abafungwa bafungiye muri gereza ya Munzenze yagize ati abakorana n'u Rwanda tuzababamba hamwe n'umukuru w'igihugu cyabo abavuga ikinyarwanda bari hano muri gereza
ati nibatarewa nabi turaza kubajyana muri gereza mbi ya Angenga ibi Kinshasa. Ati u Rwanda rero ntituzemera ko ruguma ku butaka bwa Kongo, ubutaka bwa basogokuru. Ati hoya, tugiye kwirukana mu Ventura wa muri Rucuro ndetse na Masisi. Ibyo yabivuze ejo ku 23 uzukozi kwa 11 dore ko Minisitiri Constantin Mutamba ari muri delegation iherekeje Minisitiri w'Intebe Suminwa wasuye Goma ku munsi wo kwa gatanu, ndetse ubu ngubu akaba yamaze kwerekeza Ituri. Tubona dukurikire kano ka video ka Constantin Mutamba ari kuvuga ibyo ngibyo, tubone ko yatwerekeza mu yandi makuru. Manipule na Rwanda na Kagame ule tutababamba bote bataenda Ngenga. Nchi yetu haiwezi kukua domine na ba Rwanda. Tunasikilizana? Na mtu kama tutababamba bote na Kagame yemu ya tutamubamba yeo. Danie benye muko en contact na Rwanda na ba Kagame, mtu kama tutamitosha umu ni bote. Na tutamituma mwange nga iko bulongo ya batate ya banani atutapenda enemi etranger apuye abebe bulongo yetu ya batate kwa inchi atacha inchi yetu ikue domine ikue okupe par Banyarwanda ba RDF haiko vile. Hii ni bulongo yenu, ni bulongo ya batate yenu, ni bulongo ya batate yetu. Mungu na furahi mu makondisyon mungu nayo. Atenge furahi mungu. Sasa nini? Dengine hapa viko ba inosan haiko vile. Haiko vile. Mbiko confondu na abantu benye banaitika corruption trahison du akutumikia Kagame criminel moniko na kuya kuua watoto ya Kongo. Joma na mungu na dotia mu difficulté ya kumitosha kishtu kona tosha abantu mu mamakala. Nasikilizana? Ndio. Paske a mupendi ku denonse avant toi ba biko na ba biko na manipule a partir ya Rwanda. Mujue kama enemi ya peuple congolais ni Kagame ni nani? Kagame. Do inafwa mufwa ange. Kama muna tu facilite tâche. Je ta te permettre que c'est ma ba innocent venir vi quoi pas ba fa nini. Ba fa nini. Na fa ça ça nous mobiliser na nous dénoncer. Comme on a information moya na fa fa nini. A comme on a isema jo a comme on tapata prime na batwa kutosha u mita kutosha u. Tunasikilizana? Bantu bote venye viko nasema mu makala mu ndolo bote mina kwa kangu batosha parce que viko na saidi ya inchi ku identifier ba traître ba nani ba traître na fan ku baua. Tunasikilizana? Hii ni inchi ya banani. Wami tutababamba mpaka kumwisho. Na tutarekupere Ruchuru, tutarekupere Masisi muzima, tutarekupere materitoire. Inafaa kazi moya ya nguvu ifanikwe na iko nafanikwa deja. Maisha kunipatia liste ya kwanza. Okay? Niko na signé arrêté ya libération conditionnelle après kazi ya demia pia ane ya auditora ya parquet. Tunasikilizana? Juu batu wengine hapa bafanya nini? Batoke. Nilikuwa mie peke kuangalia kama ni kweli, haiko vile. Ndio.
Ngayo nguko rero raporo y'umuryango wa ONI yongeye kugaragaza ko nonoho ngo abarenga 10,000 babana aribo bakomeje kujyanwa mu gisirikare cya Kongo, yaba ari abana b'abakobwa ndetse n'abana b'abahungu. Abenshi bakomeje kujyanwa mu bintu by'intambara ndetse n'igisirikare cya Kongo, aribo abenshi bakunze kujoininga wazalendo, abandi bakajya mu gisirikare cya leta. Ibi rero byatumye UN ivuga ko noho igiye guhagurukira bino bintu ngo ikareba ko yabihosha mu gihugu cya Kongo. Aya wasanga rero abangaba bari kujyana mu gisirikare ari abana bato cyane, mu gihe ugisanga leta y'iki gihugu ari ikunda kugira gutya, kwa kundi ibikunda gushaka ibirego n'ibirego kubo bahanganye. Ariko mu bigaragara bari kujya bafata ba bana batoya amashege mu migi n'iki bakabajyana, aribo uyibona izi ngabo za DRC ziba ziganjemo ubujura cyane nko muri iyi migi yagoma n'ahandi. Ubusanzwe nuko abari babandi bagenda bafata ubusanzwe ari abajura, bakagira ngo n'ubundi bazakuramo ingabo nzima, ariko n'ubundi zikaza noneho zifite ubudahangarwa mu bujura bwabo. Ubusanzwe babiraga bacapura abantu ibyo bafite bamena amazu bagira gute, ariko noneho babajyana kukose ari ibisambo nta mucyo ntaki urabajya bagira. Sinzi niba mwarigeze kubyumva, hari igihe bigeze bavuga ngo ingabo zinjire ngo bahangane na M23 ikiri za Rushuru, ariko ugiye kureba nka 80% abantu binjiye muri icyo mu gisirikare icyo gihe ni amashege aya ngaya yo mu mujyi wa Goma agenda acapura abantu ibyo bafite amena amazu yiba buri kimwe cyose. Nariyo mpamvu ujye ubona rero iyo bapansinze n'ubundi bajya baza noneho bafite confidence ubudahangarwa, babahaye ibikoresho, babahaye n'umwambaro w'ingabo z'igihugu, ubundi baza kubiyogoza bakabiyogoreza rimwe. Umuturage yabateye hejuru kumurasa ni ibintu biba bitoto byakubitaho uko bari bameze, akubitaho n'uburyo igisirikare cya Kongo nta kundi kiba kishoboye kuba cyabitanga kibaforume kibakuremo igari barimo, ugasanga iki gisirikare n'ubundi gikomeje kuba ari cy'ubujura. Rero nizo ngabo bari kwinjiza nta ni bamwe muri abo ngabo. Ntabwo azavuga ngo kiretse nama gutewane hari ahemu 23 iri hari boro tuje kuyirasa turebe ko twabona iyo boro, aragenda tuyahura akamurasa akagira gute, ariko bo bakorera ku maboko kuvuga ngo ni ukurasa amaboro. Ntabwo aba ari abantu bafite impamvu nzima yo kurwana. Rero ntacyo nakwizeza abo bari kwinjiza, kuko n'ubundi ni yamashege yo mu mujyi ni babandi abari abamayibo baho mu mujyi tu Yesi ngayo nguko rero ituri nyine ituri Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa, nyuma yuko avuye mu mujyi wa Goma ejo yasesekara mu mujyi wa Ituri, muri Ituri yageze rero mu mujyi wa Bunia muri Ituri hamwe na delegasiyo nini ayoboye harimo na Minisitiri w'Ingabo za Kongo Mwadiamvita, Minisitiri w'Umutekano n'Intwari yo hagati mu gihugu Jacques Maneluko n'abandi barimo na Mutamba. Nyuma y'uko avuye mu mujyi wa Goma aho yakoranye inama n'inzego z'umutekano zose ndetse n'abahagarariye societe civile ya Nord Kivu, rero akomeje muri Ituri kujya kuganira naho n'abaho kugira ngo nabo bajye inama nyine nk'uko byagenze muri Goma. Ikindi kindi ndi kubona ngo Kisekedi ari mu gahinda, Kisekedi ngari mu gahinda ngo kwa Kongo yabuze ari uwo bita Lieutenant Colonel Theodore Moyi. Ega Moyi Mukuna uwo ni wari komanda wa JL ye, rero ngo yarasiwe Ipinga ajyanwa Kinshasa inaho yitabiye Imana, akaba rero yashyinguwe ejo ku 23 z'ukwezi kwa 11 mu kigo cya gisirikare cya Kampu Chaki. Ikapu cashi rero ikapu cashi iherekisha sa aho yarekijwe n'abakuru b'igihugu barimo na Perezida Félix Tshisekedi n'abandi bakuru b'ingabo za FARDC. Rero uyu nguyu Lieutenant Colonel Moyi Mukuna wari komando JL yarasuye Ipinga rwose emuvetura mu kubisura fire, ararwara amaze kurwara nyine ageze Kinshasa noho yasagwa. Sinzi niba uyu Lieutenant Colonel Moyi Mukuna wari umuzi. Aya ntabwo wari umuzi, ariko yamaze kwita Imana byarangiye. Okay, tukiri ahangaha hasi n'umujyi wa Goma hano Rusayi niho naho hakomeje kuba ubwoba bwinshi ko hari ingabo za FDLR nyinshi aho hano ngo
umutekano waho ngukomeje kuba mukuru ngo bari mu bwoba bwinshi ko 2023 bishobora kuba ngo ariho igiye guhingukana nyuma yuko 2023 yagiye ihiga FDRL iri muri bira bice bya za Karenga 2023 iri kwinjira hano muri rino shamba hafi na za Karenga muri kino kibaya yerekeza za Karuri iri gukomeza gukora ama operasiyo yo guhiga FDRL za FDRL zikaba ngo ziri kuviyo ngiyo ziza zegera hano za Rusayi zegera umujyi wa Goma niyo hari kugira wenda bahuza imbaraga n'abandi ariko ahangaha naho hakaba hari kuvugwa ibintu byinshi bitandukanye yuko 2023 ngo ishobora kuba iri hafi aho ngaho bikaba biri gutuma ikika ngo kiri kuja gikomeza kuhaba cyane humvikana amasasu rimwe na rimwe bitaje ko 2023 yaba iyegereye ku buryo uri kumva ko ahangaha mu mujyi wa Goma hari tetema y'umutekano rwose So ngayo nguko rero communique de presse ni itangazo ngurugenewe abanyamakuru ryasohowe nyine na twirwaneho ndi kubona bya postinzwe kuri Twitter cyangwa se kuri X ya AFC M23 Gallery ndi kubona rero twirwaneho iri gutabaza igiriti nyamuneka FADC ndetse n'ingabo z'ubundi FDNB harimo FRN ndetse na Mayimayi na FDRL na CNRD ati rwose tuvugana bamaze kugota umujyi wanuza wa Minembwe gahunda bafite yo nayo ngo niyo gukora genocide nyamuneka ibintu bakomeje kubivuga nitangazo rero ryashyizweho umukono w'umuvugizi wa twirwaneho hariwo bita Kamasa Welcome akomeje kubivuga atabaza avuga ati izi ngabo zose ko twazirondoye ruguru zaratugose kandi ubona ko gahunda yabo ari ukora genocide muri Minembwe ari guhamagara rero imiryango mpuzamahanga ndetse n'igihugu muri rusange kuba cyagira icyo gikora maze bagatabara izi nzirakarengane zamaze kugotwa zishaka kwicwa bagiye kwica ariko ubundi ngo ahangaha ngo biri kuvugwa ko na FDRL ngo zamaze kwambikwa tene y'igisirikare cy'u Burundi mu buryo bwo kugira ngo barebe ko batsemba abanyamurenge nyine bari hano za Minembwe ubwo ngo bakaba bambitse tene y'ingabo z'u Burundi ngo kugira ngo bagabe igitero ku banyamurenge bari ahangaha mu buryo bwo kugira babarangizeho ngo bavuga ko bari guhangana na twirwaneho ubwo rero n'ubundi koko nk'uko bivuze bakaba bari gukomeza gutakambira amahanga ko bigaragara ahangaha hari gutegurwa igikorwa kitari cyiza nyuma yuko FDLR za nyinshi ziri muri kano gace muri iyi misozi miremire y'umurenge FDLR nazo zihari ngo zamazwe ngo zamaze kwandikwa ni y'abarundi ubwo urumva FDLR icyo tubazeho n'utaramenya kuvuga iyo uvuze FDLR cyangwa interahamwe kera ndibuka ko twari twumvaga interahamwe tukagirana ibisimba kubera ko ari nkoramaraso rero watanga izi FDLR nizo ngo zigiye kujya imbere cyane muri iki gikorwa cyo kuba bareba ko barangiza ubwoko bw'abanyamurenge bubarizwa ahangaha muri iyi misozi y'umurenge mu bigaragara byo genocide rwose umurenge ho yarateguwe barashaka kwica abantu pe noneho nta n'ibanga rikirimo nubwo rwose abantu babivuga bakakomeza kubivuga bigegesera bavuga ati ntago biraba ariko ibimenyetso bigaragara nuko noneho bisa nk'ibyagiye ahagaragara kuko babagose nta n'ubwo inyagamburo bafite ikiba ni ugutangira kubarasa no kubatema ariko nyine ngo Imana yo mu ijuru ntago izabyemera twirwaneho nyine nayo izakomeza irwaneho irebe ko yava mu nzara za rubamba cyane rwose kandi ntabwo Imana ntabwo izabyemera ko bamaraho ubu bwoko gusa amahanga akwiye kubyumva ntibibebe nk'ibyaha kurya aho ngaho mu Rwanda byabaye amahanga birebera ariko ubu ngubu amahanga akwiye kubyumva aba banyamurenge rwose bari muri aka gace bakaba batabara hakiri kare nayo byo kuvuga ngo ntibiraba none se barifuza ngo bizavugwe ari uko byabaye egora Goma rero Goma umusirikare wa GL garde républicaine yarashe abantu babiri b'abaturage barapfa ubwo yabasabaga amafaranga 2000 by'amafaranga ya Congo aho ni ku cyambaro cya Porte Bisengima aho ngaho ibyo byabereye ku cyambu cya Porte Bisengima
hafi ya Mogoma ibyo bibaye rero mu gicamunsi cyanone yavuga gejo mu gicamunsi cy'ejo ku 23 z'ukwezi kwa 11 masasu menshi rero yumvikanye mu mujyi wa Goma rero abandi nabo bahise baprofita batangira gusahura mu gihe bagenzi be bagerageza kumufata yahise abacika uyu nguyu n'umuje eri washa abantu nyine yabacitse aragenda nabonye buryo n'abagenzi be yari ari kubarasaha ari gucika ariko urasa abagenzi be baracika baracika bariruka rwose ari kwidegenda agenda arasa uko yishakiye bigaragara izi ingabo za Congo Bwana Marisi ntabwo nizo kuba mu ishyamba ariko n'inyamaswa nazo zigira uburenganzira nabo kuba mu gihome ntiyabe mu bantu kuko ntabwo abari abo kuba hafi n'abantu kuko ni inkoramaraso gato nayibaze 2000 fra kongore ubwo ni nka mili fra rwande nayibaze kugira ngo amafaranga angana gutyo ayazize umuntu Bwana Marisi dore rero akavido kagaragaza nyine angaho ku porte bisenga imana ngo yagoma uwo musirikare wa JL nyine yagerageje kugenda acika amaze kwica abantu babiri ese yerekeza kuri Mogoma ariko yagendaga arasa n'abandi bagenzi yagendaga ari kurasa rwose reka twumve kano ka video muti kwa kimbira mukobe kule chini anatapiga tena ole chini kama kwasi ngana ko boma ba nyonso sera zio ngapena ko mi boma mvura rino kugwa siba muwe kabisa bata muwe kana mpiga masasa wasi ubukaji banda ke bote basha kimbia wonjo ko lazima siba mu anatapiga tena mira nena kalkilo kusuke kule ji ariko rwose ni hatari ngiyewe rero kankubwire rero eh usubiye nyine no kuba yakoze ibyaha nk'ibi ngibi nyine bidakeneye kubabarirwa yego ariko nabo abaturage nabo bajye bamenya nyine ko bari mu bihararumbo none se urabona umuntu afite imbunda uzi neza ko ari umunyenzara uzi neza ko guverinoma imushyigikiye yamuhaye imbunda imuha n'ububasha warangiza akwaka amafaranga 2000 y'amafaranga ya Congo nubwo rwose ariyo waba ufite uvuga uti ngiye kugura muturagara cyangwa dusambaza twabananiye ku bugari ariko reka mabwize ukuri nayamuhape abagore nabo rwose sinabakina ku mubyimba mvuge ngo bizize yego ariko abanyeguma bose muri rusange bamenye igihugu barimo bamenye situation barimo bamenye aho bari nyine niyo muvuna amatungu yakwatse nubwo 5000 y'amafaranga ya Congo yamuhe ari kurekeje waramuka haguma ubuzima none se ugira ngo niba nkuno nk'abantu bama basize abana bareberaga niba basize utwana tw'uduhinja ugira ngo nyine ubusi tugiye kubaho nabi nyine bagiye kubaho nabi byo bakwiye kumenya situasiyo barimo muri iki gihugu ku buryo rwose niba gusabye amafaranga niba uyafite haguma ubuzima amafaranga beraho ngo agutabara gufashe niba rero ugize amahirwe ukabona kwatsa amafaranga ubwiye kumuhereza hari igihe hano iwacu i Masisi muri santire ku nturo noneho hakaba mu ngabo za FRDC haba harimo na FDLR zimwe zikwereka ko zitazi ikinyarwanda zikwereka nyine ko ari babakatanya amapire ariko hari igihe yazaga n'abakuru be bahari n'abayobozi bahari abeskutinze n'urugero bari nko mu nzu bari kunywa inzoga uraguri kumureba ukabona ni umukatanya mari hinduye maze akaza w'umusirikare siza mwibagirwa Bwana Marisi akaza yakugera iruhande wari uzi ngo ni katanyama akakongorera mu kinyarwanda ngo harya ngo kino fite uzi icyo ari cyo akakwereka imbunda nawe uti ndakizi uzi icyo gikora ngo ngaho mpa amafaranga Bwana Marisi uwo muntu yaguteraga ubwoba urumva akakwambura gutyo niba utanayafite waramubwira guti mbabarira ngende nje kuyashaka nyakuzanire kubera ko uzi icyo iyo mbunda afite ikora kubera kubwiraga ngo iki kintu mfite urakizi
guti ngo ndabibona ko ari imbunda uzi kikora ndabizi ko ari imbunda nyine nibyikora eh niba uzi byikora ngamva amafaranga ngo rero icyo kintu kuko nyine uzi imbunda ikikora n'umuntu ubikubwiye noneho watekereza no kuntu haruzi ngo numukatanya mutazi kinyarwanda kumva kongoreye mu kinyarwanda cyiza Gana marisi nubwo abaga udafite amafaranga ahita kugenda ukabwira umuntu uti umbabarira ubwo mpaye nayo ukagenda ukayamuha bakagira ngo ni izindi gahunda murimo se cyangwa ntibanamenye ko yamuhaye ubwo rero abana baturage bo muri Goma bakwiye kumenya situation ihari niba mubwira we pesa mbongo akamuhereza agakomeza kuko iyo kibazo kugira ngo uzire demiri fra kongore amafaranga make demiri fra kongore subwo singa 500 y'amanyarwanda Nawe ana ari kugera mu 1000 cyangwa 900 y'u Rwanda. Ni nka 900 y'u Rwanda. Ngango rero dukomeze ku ino nkuru ngo ya Teresa Kayikwamba ni ministre w'abanye n'amahanga. Yagize gutya ahura n'uwo bita Nicolas Belanga. Ego. Ngo akaba ambasaderi wa European Union. Mu kiganiro bagiranye Kayikwamba yarize aragira rwose arahogora avuga ati ni gute umuryango umwe bw'Iburayi mugira gutya mugaha amafaranga u Rwanda angana n'amamiliyoni n'amamiliyoni y'amayero ngo muri gusupporting ibikorwa byabo byo muri Cabo Delgado muri Mozambique ngo mugihe abanyarwanda batumene nabi hano muri Congo Ati masazo bwa Kongo rwose ati rwose Rwanda ratuzengereje ati none mwebwe umuryango umwe bw'Iburayi ahubwo mukomeje kubereka ko ari abantu nyine bibihangange mukaba amafaranga menshi kuriya Nabwo tereka zoko abaminisitiri ba Kongo cyangwa se abayobozi ba Kongo muri rusange ni abakomediye bari kubyitoza se cyangwa bari muri game barimo ni bwoko yemo barimo njewe natekereza yemo ba Kongo isa niri gukina politike yayo uburyo ikina iri kuyikina muri comedy kuko ugara urebye ibyo baba bavuga n'ibyo baba bakora ntabwo baba bagaragara nk'abantu bayoboye igihugu bafite abaturage b'igihugu mu maboko yabo uko ibyo baba bakora ubugira ngo ni imikino ni gihemu nyine baba bari gukina ugasanga twebwe nk'abakongomani turi kuba inzira karengane turi kubigwamo inzego z'ubuyobozi bwacu baba udafite icyerekezo kizima cy'abaturage babo ibi ni byabaye rero tariki 22 hari kuwa gatanu ubwo minisitiri nyine Kayikwamba yagize gutya ahura na Nicolas Belanga akaba ambasaderi w'ibihugu by'umwe bw'Uburayi w'umuryango umwe w'ibihugu by'Uburayi nyine European Union asosa rwose rero ubwo byaranangaje ubundi nzenzi ko abazungu bakunda umuntu umubwira ati ngiye nshoboye iki twakorana iki ariko burya niyo niyabona uri umuntu ukunda kuvuga umuntu uhoza umuntu mu kanwa ari nijya guca amazi akavuga se nk'uyu nguyu kweri nkeka ko mwa kino kiganiro bagiranye iyo wenda bagana kuri projet zimu bantu uri hagati ya DRC ndetse na European Union bakagana ku maproje ibyo bakorana byari kuba byiza kurusha uko wajya kwirirwa uvuga igihugu cy'u Rwanda ni nabyo rero akesha na kesha bakunze kwita ko ari ishyari kuko iyo wisuzana ibintu nk'ibyo ngo ni gute mwateye inkunga mu musamakweri ngo ni gute musamakweri nkunga umwaza wabate ni gute musamakweri mwamuteye inkunga bahita wese rumva Yosewe iya garagaje igikorwa kizima bakamutera inkunga. Suko rata ngayo nguko rero masinyo twavuze ko hafi ya Rubaya MV turabashije gusubiza inyuma igitero cyayigabweho mu gitondo cya tariki 23 wazana ndetse na FDN n'abarundi mu karere ka Kibabi ndetse na Karonge rero ngo bashaka kwisubiza centre ya Rubaya ariko ngo byabananiye masaha saa 5 rero nibwo MV yaje gusubiza inyuma cyo gitero bavudukana irabirukana irabirukanganye yabavudukanye ngo bagezaho bita Rubona ndetse na Kinigi hanga Rubona Kinigi hateye gute ni buhazi harimo intera ingana iki na santere Rubaya cyane Rubona na Kinigi uturuka za Kibabi harimo intera ndende iri mu birometre hafi 40 nta hantu ni kure cyane anabyo biri gutuma babwira uti ibyo ngibyo biri kubera kure y'umujyi wa Rubaya
ana no no iyo uri unoza iyo rishirabi ubaya ugite umugongo rubana no ibisa naho iri nyuma y'uwo musozi noneho ukabuhanganye na aduyi umujyi wa rubaya wo uri nyuma y'umusozi musozi uburyo batuye basa n'abari nyuma y'umusozi berekeza za ntuza uburyo iyo uri kureba rubaya neza buriya uriyo ngiyo za kinigi ntabwo rubaya uri kwireba neza ku buntu za matanda za mucaki na hehe na za karuwa ubwo rero nkubwira ko n'aya masasu umuturage urimo hasi muri rubaya ko abatari no kuyumva habe na gato rero iyo ngiyo za rubona na kinigi ni mbari cyane n'umujyi wa rubaya niyo mpamvu ndi kubabwira uti muri rubaya ho hari n'umuturage wabaza ngo mbese iyo ko ndi kumva ngo hari amasasu akakubwira ngo yango ntabyo baba ari kubyumva nibura ntaba ari hejuru yo kwa rutivumbura n'ubundi aba ariyo hejuru ku buporo gutyo nibo bantu baba bari kumva ayo masasu nabwo umuntu uri mumujyi wa rubaya ho ntazi n'uko biba bimeze rero ayo 2023 nayo iba yakoresha ibishoboka byose igacungira umujyi wa rubaya kure yawo ku buryo n'umwanzi kugira ngo azabigerageze bimukundire bitapfa gushoboka na rimwe. Ndi kubona umunyamakuru yoje aka video kandi gashyashya kagaragaza ko wa musirikare w'umujeri garde republicaine wo muri Goma umwe warashe abantu babiri ku cyambu cya Porte Bisengimana ngo bamufatiye ku musozi wa Mogoma bamufashe rero dore bari kumanuka rwose bamufashe mu mayunguyungu bageze baramufata ariko nibonye aka video bakikanyuheza ariko yabarwanyije abarashe yagize gute Mbaze rero niba byaje bashobora kuba bategereje amasasu akamushirana nawe yari umuhanga yari kujya kurasa akajya arasa isasu rimwe rimwe kugira ngo ataza kumushirana niba ari magazini imwe afite barakomeza kumucokoza bamucokoza bari kure ararasa mpaka amusiranye muri abamwata bamushirana ariko ubundi urabona ko biba bitoroshe mu gihe n'ubundi biri kuvugwa ko rwose 2023 ikomeje kohereza ingabo nyinshi mu bice bya Rubero abari kuvuga ko ku munsi w'ejo rwose ngo hamatse amafuso ngo 10 atujya ira za Kirumba yerekeza akomeza na za Kaina urage batiye wane kabisa mu kuyo hanga yiko sana na kuya kamata Butembo ubwo rero 2023 nubwo FRDC iri kugenda ivuga ati ngo yiteguye igiye kuyirasigiye kugira gute bakomeza kubivuga muri ubwo buryo ariko ayo 2023 nayo aho irindi ntabwo yicaye kandi ikindi nabwira wenda nk'abakunzi ba 2023 nuko uko ndi kubyumva ndi kumva bavuga uti matunda ariko mbere musijari ngaye nguko rero dusenga abanyarukiye muri ayo makuru mugunga umuzandu yarashe impunzi mu nkambi ya Rushagara ubwo yamwimaga telefone bibaye rero uyu munsi mu gitondo cya 24 z'ukwezi kwa 11 mu masaha ya saa yine gutyo umwe yanjye yarashe abantu kabisa bose ni de bloke kose kana kari kurira mashaziyo mutwe kana kaje kurira ati papa wangu usodatu uyu musoda cyangwa se umuzando tumufate tumutwike yari amwite ubwoba turaje nk'abari kwikanga wari ko bamukurikira umuzendo ngo bamufate nabo bamwice naiko wapi Intervention!
naua mtu. Intervention, vile intervention. Ambot. Ona. Umva bamwirutseho bashobora kumufata. Rero ni wabufata nawe kamubayeho. Ewe gawe. Rero myandi makuru reka tujye makuru yo hanze ya Kongo. Tubanje mu Rwanda nuko imodoka ya Kwasiteri yari itwaye abanyamuryango wa FPR Inkotanyi yavaga Gicumbi yerekeza Musanze. Ngoraniwe gukatikoni igeza hitwa mu Rwiri muri Rurindo maze kora impanuka umuntu umwe asiga ubuzima abandi 28 barakomereka. Rero ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi bwemeje ko abakomeretse bahise bajyanwa mu bitaro bya Kinihira ndetse abandi bajyanwa mu bitaro bya Byumba, naho bane bakomeretse bikomeye cyane bahise boherezwa mu bitaro bya Kigali sehashika. Rero dukomeza n'andi makuru. Abasirikare ba CNDD-FDD nyine ngo abasirikare b'Burundi ngo bakomeje kugaragaza ko bafite inzara ngo imbere mu gihugu nyine cyabo cy'Burundi, ngo kubera ko ngo mu makamps cyangwa se mu ntara zose badeployinzwemo ngo nago bari kugezwaho ibyo kurya nk'uko byari bimenyerewe. Rero urumva abasirikare hirya no hino mu ntara ngo bakomeje gusaba imfashanyo rwose perezida w'u Burundi ngo arebe ko yabohereza ngo ibyo kurya. Rero Sadek nayo ngo ikomeje guserebura kwa kuyongerewe manda y'umwaka umwe yo gukomeza kuba muri Kongo. Rero muri Goma ngo mugoroba wa 23 ikirunga cya Nyamuragira cyararutse ariko ngo cyatangiye kuruka cyerekeza muri parike y'Ibirunga ngo nago cyerekeza mu mujyi wa Goma. Nanone rero makuru yandi yo hanze ndi kubona hangaha rwose Perezida Putin yasaze nawe nduza ko ari gusara, yavuze ko agiye kurimbura Burayi. Rero amakuru aravuga ngo ibihugu bitandukanye by'Uburayi byemeje kubahiriza icyemezo cy'urukiko mpanabyaha ICC cyo guta muri yombi Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu ndetse na Yoav Gallant wari Minisitiri w'Ingabo. Rero abantu bo bagiye gufungwa nubwo Netanyahu yakomeje kuvuga ko biriya batazigira babikozwa. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yasubiriye ibihugu biha intwaro Ukraine kugira ngo irwanye Uburusiya, avuga ko Uburusiya bushobora kuzaba ari bwo butera ibyo bihugu. Urumva rero yaburiye Amerika avuga ko ashaka kuzatera Amerika ndetse n'Uburayi muri rusange kubera ko aribo bantu bakomeje guha intwaro igihugu cya Ukraine kugira ngo gishoze intambara muri Burusiya. Rero indi nkuru twasorezaho ni uko ngo umugenzi wari mu ndege ya Amerika Airline yagerageje kuyisohokamo iri mu kirere ariko bagenzi be baramufata nyuma y'uko yatanze icyifuzo cy'uko ashaka gusohoka mu ndege ku neza ngo bakamwangira. Byarangiye we ahisemo gukoresha inzira y'imbaraga cyangwa se gushaka gusohoka ku ngufu, ariko nabyo ntibyamuhiriye kuko abashinzwe umutekano mu ndege bahise bamufata baramukanyaga. Buriya rero ngo mu ndege burya harimo abantu bashinzwe umutekano kandi burya rege bagufata bakanyaga ndetse bakanagushyira mu gaprizo. Mu ndege buriya indege igira icyumba inyuma harya muri toilette bashobora gufungira n'umwe bakuziritsa. Ngo yashakaga kwiyahura. Reka tubashime cyo tubakunza Maris TV tugarukiza hanga amakuru yacu tuze gusubira amakuru yacu ni mugoroba. Bwana Musima kwe rero tushimira abadukurikiye bose, tubashishikarize gukomeza gukora subscribe ndetse tunabararikira amakuru ni mugoroba. Twizere ko Imana mu ijuru ikomeze kubaha umugisha. Murakoze cyane kandi Imana wabaha umugisha. Thank you so much. Mwese aho muri, kumusukugirwa na weekend. Bye bye.